abahanga mu gutereta Imana ntabwo bazabapfukama ngo bayibwire mana ndashaka iki mana ndashaka iki oya bazabayiteretesha kuyibwira icyo yakoze ejo hashize ntabwo isi yiteguye kumva ibyo tuyibwira isi yiteguye kureba ibyo twabaye byo abisi ntibiteguye kumva amagambo tuvuga abisi biteguye kureba icyo twabaye cyo kugira impano ni byiza ariko kwera imbuto ni byiza cyane de moi better byiza biruta ibindi kugira impano ni byiza kugira impano ni byiza ariko kwera imbuto ni byo byiza cyane iyo mwuka wera ageze mu muntu ikizakubwira ko mwuka wera yageze muri wowe ntabwo ari oya ikimenyetso cy'umwuka wera mu muntu niyo atangiye kwera imbuto z'uwo mwuka nta kibazo nahakubita naha it's okay ariko icyo gihe nta mbuto Yesu azaza kudushakaho azaza kuzidushakaho muri kondisiyo y'igihe kitari cyo kwera imbuto hahandi hahandi havuga ngo koraho maze nkwereke abahagaze ku ruhande rwawe ngo arebe imbuto wera cyagihe mu muvyigano wa KBS cyagihe mu isoko byakomeye cyagihe basa naho barimo barakurenganya ese uyu muntu yokora imbuto yo kwihangana reka muje ku ruhande ndebe nibwo Yesu aba ari ku ruhande rwawe ikiza kikubwira tuvuga cyane haleluya tugiye gusenga hanyuma ndabona kubwiriza kandi ndabwiriza umwanya munini ariko munyemerere dusenge ntugire usengera ntugire usengera ubwire ubuzima bwawe ugire icyo uhanurira ubuzima bwawe muri uyu mugoroba ntusubire hariya ku muryango kwa kundi waje njya nkunda kuvuga iki nkavuga ngo habisize ibiri isi yo kurema n'isi yo kuba mu byo urema iyo turi hano tuba turi muri monde de création tuba turi mu isi yo kurema mureke ntituzajya tugera hano tugira ibyo turema kugira ngo nitugere hariya hanze tubibeho uzajya uvuga ngo ibi ni bya bindi naremeye mu rusengero ndimo ndaviva sibyo noneho mureke tugire icyo duhanurira ubuzima bwacu ugire icyo uhanurira ubuzima bwawe nutaha utahana ubuhanuzi kuko ni wowe umuhanuzi w'ubuzima bwawe reka dusenge Imana sengera ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo usenge wiyatureho icyiza hanurira ubuzima bwawe muri uyu mugoroba ugira icyo ubwira ubuzima bwawe kandi mu izina rya Yesu kibe z'imana zihindura ubuzima hanurira ubuzima bwawe ibyo bavuze ni ikinyoma vuga ibyo mu izina rya Yesu birasohora mbaraga z'imana zikora mbaraga z'imana zihindura hindura ubuzima bw'abantu muri uyu mugoroba uyu mugoroba turarema uyu mugoroba turarema uyu mugoroba turarema uyu mugoroba turarema bibeho mu buzima bwacu mu izina rya Yesu turabatsinzi mu izina rya Yesu turabatsinzi turashinganye ena posari de merigaria zola manda la forme sako samerari di meria fo hinduka wa buzima we hinduka wa buzima we hinduka wa buzima we imbaraga z'imana zihindura
ubwoko bwawe bwaje imbere yawe mana abari bafite imitwaro bayiture horabuze ngo barushe n'abaremere wasi wa urabaruhura abantu nibaruhurwe nawe abantu nibakurwaho imitwaro nawe mana w'imana yesu abarwayi nibakire mu izina rya yesu abarwayi nibakire yo adonai erishadayima mbaraga sawe yesu mwana w'imana ukuboko kw'imana gukiza ukuboko kw'imana gukiza ukuboko kw'imana gukiza imbaraga ziva Hela somra la riberiste nembli la riongo samara de fenisra Urakoze mwami Yesu tuguha icyubahiro kuko twumva iyo dusenze tugukomeye amashi menshi dushima izina ryawe Mana ibahe umugisha tuzamura amaboko dutange haleluya nka zibiri gusa hanyuma tuganira ijambo ry'Imana mureke tuzamura amaboko twese tuzamura amaboko haleluya ama kongera irindi rimwe tuzamura ibiganza tuvuge haleluya dusubire irindi rimwe tuzamure amaboko tuzamure twese amaboko haleluya Imana ibahe umugisha tugira tujya tugira ikibazo cyo kudahanurira ubuzima bwacu bigatuma iby'abandi bavuga ku buzima bwacu ari byo biba kubera kubura icyo duhanurira ubuzima bwacu igihe cyose uzajya ubona umwanya kazio ukabona opportunity yo kuba imbere y'Imana uzajya utaha wahanuriye ubuzima bwawe kuko ibijya bibaho ku buzima bwacu ni ugusohora ku ibyo tuba twaravuze ku buzima bwacu ibijya bibaho ku buzima bwacu ni ugusohora ku ibyo uhora watura kandi iyo udafite ibyo watuye nico gihe uzubwibwaho n'ibyo abandi batura ku buzima bwawe ariko uje ufata umwanya ugerageze kwatura ikintu ku buzima bwawe uhanurire ubuzima bwawe turaganira ijambo ry'Imana zangu nakubwira aba bavandimwe babasore tubana nkababwira ngo nidushora imbaraga mu kubyina kuriya twahoze tubyina tukava ivyuya nihagera no kumva ijambo ry'Imana tuzajya tubishora mu imbaraga naho tubira ivyuya niko nzambwira urubyiruko bagenzi banjye noneho tube concentré d'une façon niba ngombwa ko amashati n'amakoti biroba navyo birobe turimo turumva ijambo ry'Imana nashatse ko tuganira amagambo avuga ngo akamaro kamwuka wera ku buzima bw'umukristo akamaro kamwuka wera ku buzima bw'umukristo impamvu waje mu materaniro impamvu naje mu materaniro nuko ibiri bube uyu munsi ni wewe uri concerné abatari concerné ni ibiri by'uyu munsi ntabwo baje mu materaniro abaje mu materaniro ya none ibyuyu munsi nimwe bireba jya wifuza rero kugira ikintu kimwe wabasha gutahana waje mu materaniro bimwe mu byago bikomeye by'umukristo agira kiri hano mu isi ni ugushira inyota y'iby'Imana bimwe mu byago bikomeye umukristo ashobora kugira kiri munsi y'izuba muri ubu buzima ni umunsi muri wowe hakamutsemo inyota y'iby'Imana ukumva iby'Imana bya nta nyota yabyo ukigira uzaba waragize ikibazo muri ubu buzima cyongereza bajya bavuga ngo only
the hungry mind iri hungry ngo nibasha ku growing imitekerereze ishonje niyo yonyine ibasha gukura reka dusome ijambo ry'Imana hanyuma tuganire Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yohana w'ubutumwa ibice 14 Yohana w'ubutumwa ibice 14 murongo wa 15 ibice 14 umurongo wa 15 Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Niwe mwuka w'ukuri ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi. Ariko mweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Amen. Reka tuganire aya magambo ariko ndagira ngo mbabwire ibi bintu mu gihe cy'Abisiraheli Imana yabanye n'Abisiraheli mu rugendo Frank yahoze aririmba akabisubiramo akavuga uburyo ki Imana yabanye n'Abisiraheli umunsi wa mbere umwaka wa mbere umwaka wa kabiri umwaka imyaka 10 imyaka 20 urugendo ruba rurerure hanyuma ndimo nasoma ijambo ry'Imana ryambwiye ibintu bigera muri bitatu byagombaga gutera Abisiraheli ko Imana ibabera inshuti kandi ikababera inshuti ya buri munsi ngo mbisanishe n'ubuzima tubamo sanga nibyo byakatubereye urugero ko tugomba kugira Imana inshuti yacu ya buri munsi Imana ibwira abayisraheli irababwira ngo kubera izi mpamvu izi nizo zakabateye ko njyewe Imana mbi inshuti yanyu ya buri munsi apana inshuti iri particulier sinzi uko nabyita inshuti iri permanent inshuti iri permanent dore ibintu Imana yababwiye bitatu ndaza kugaruka kuri iri jambo nababwiye tuganiye Imana irababwira ngo ikintu cya mbere cyagombye kubagira inshuti zanjye z'umwihariko ni urukundo mbakunda rutandukanye n'urwo nkunda abandi urukundo rw'umwihariko nkunda Isiraheli yarababwiye arababwira ngo impamvu mbakunda suko muri ubwoko bwinshi suko muri beza kuruta abandi ariko mbagirira urukundo rw'umwihariko urwo rukundo ngirira mwebwe rw'umwihariko niyo mpamvu yakagombye gutuma tuba inshuti namwe inshuti ya buri munsi kubera ihe mpamvu ubu dushobora kubaza ngo ninde ukunda Imana ninde ukunda Imana azamura ikiganza ukunda Imana nazamura ikiganza se burya harimo abatayikunda Imana iba umugisha abakunda Imana Imana iha umugisha abakunda Imana urukundo rw'Imana tuyikunda ni urukundo twareherejwe n'urwoyo idukunda ntabwo dukunda Imana niyo yadukunze niyo mpamvu natwe tuyikunda Bibiliya iravuga ngo ntabwo ari twebwe tuyikunda ahubwo yabanje kudukunda bituma natwe tuyikunda urukundo rw'umwihariko ni impamvu ya mbere yagateye mwebwe kugira Imana inshuti Imana itugirira extra urukundo rurenze the blessing umugisha w'Imana itanga uri conditionnaire ariko urukundo Imana idukunda ruri unconditional ruri sans condition umugisha turunka imbere y'Imana ni umugisha ugira condition ariko urukundo Imana idukunda ni urukundo rutagira condition reka mbisubiremo duhabwa umugisha by condition duhabwa umugisha par condition
duhabwa umugisha iyo twubasha amaprincipe amahame y'Imana Imana ikakugira ngo nugira gutya nanje nzaguha umugisha mu gutegeka kwa 2:28 kubera ku murongo wa mbere hazatangira havuga ngo nugira umwete wo kunyumvira urumva itegeko hari ihame rivuga ngo nugira umwete wo kunyumvira je vais faire ceci dore ibyo nzakora nzaguha umugisha nzagira gutya nzagira gutya nugira umwete wo kutanyumvira hari bitazakubaho hari umugisha utazabona c'est par condition tubona umugisha w'Imana ariko urukundo rw'Imana ni urukundo Imana idukunda nta condition icya kabiri ngo cyagomba gutera abisiraheli nawe se soma mu cyongereza baravuga ngo ni past record ngo niki Imana yabakoreye ejo hashize babonye aho inyanja icikamo babonye barya mana bari bamaze kugera Kanani Imana irababwira ngo your past record ivyo ivyabaye ejo hashize ngo byagombye kubatera kongira inshuti yanyu nimutekereze nebwe mbakunda urukundo rutandukanye n'aba cyane icya kabiri ngo tekereze ejo hanyu hashize ukuntu ibyo nabakoreye your past record imirimo yanjye y'ejo hashize tuvuge amen tuzamure ibiganza tuvuge haleluya abahanga mu by'Imana bazi gutereta Imana ngo ibakorere ibyo bakeneye bazabayiteretesha ibyo yabakoreye aya kamusubiremo neza kugira ngo byumvikane abahanga mu gutereta Imana ntabwo bazabapfukama ngo bayibwire mana ndashaka iki mana ndashaka iki oya bazabayiteretesha kwibwira ico yakoze ejo hashize ni abazi gutereta Imana bie kugira ngo Imana ikore ibindi bakeneye bazabayitereta barimo kwibwira ngo nacagihe warabikoze nacagihe wabanye nanjye nacagihe nabonye urimo urabikora bajya ico nico kiza kirehere nico kiza kigize Imana hafi ngo ikore ibyo itarakora none nuzotre abandi tugira ikibazo cyo guhora dutekereza ibyo Imana itakoze guhora twibuka gusa ibyo Imana itakoze si ihame ryiza ryo kuzana Imana ntabwo ari ihame ryiza ryo kugira ngo Imana ihame nyaryo kugira ngo Imana tuyizane hafi bari yo migisha nona Imana ya gahiye uyiba tusige numwe erega ni myinshi yo kutatangaza umunsi Dawidi yaragiye kwisha Goliyati Sawuli ngo yaramubajije aramubwira ngo hari record ufite yica ushobora kuba warakoze do you have any record we petit hari record ufite ntoya yikimana ishobora kuba yarakoze kugira ngo ibyo ngibyo tubigendereho ikiriya gihanda Goliyati aramubwira tuzamura amaboko tuvuge cyane haleluya hari ikimana yakoze tekereza hari ikimana yakoze kirahari hari ikimana yakoze Icho nico cagombye kugutera ku bishuti y'umwe hariko ni Imana zimwe mu ntege nke za muntu Imana izi ko ari intege nke za muntu no guhaga ni intege nke za muntu Imana yabwiye abayisiraheli ibabwira ibizi neza irababwira ngo nimumara kurya mugahaga ndabizi ni intege nke za muntu nimumara kurya mugahaga
mumaze kubaka amazu meza muzirinde ntimukibagirwe ta kuko n'Imana ubwayo irabizi ko iyo umuntu amaze kurya gahaga wubatse inzu yawe udakodesheje mu ntebe zawe televiziyo yawe inzu yawe yawe muntu muntu uzirinde we kwibagirwa Imana irababwira ngo muzajya muhora mwibuka your past record cyo nabakoresha hashize kibatere imbaraga za none kibatere ko tubishuti biroroshe biroroshe ndibuka hari umunsi nigeze kubibwira abandi twari kumwe muhano mu rusengero biroroshe ko umuntu yakububa n'inzara akajya gusenga n'inzara ukagenda uhatemba ufite inzara ariko ukajya gusenga ariko biragoye guhaguruka n'impishingo uje gusenga très difficile biroroshe umuntu atari ufite inzara ushonje ukagenda ufite inzara ukagenda ukisanga mu cumba n'inzara ugasenga biri wamara inzara ikagukubita ukarya ariko biragoye biragoye cyane kububa n'impishi n'impishi mujye gusenga biragoye n'abanyempishi bake se murimo kumwumva ba kozamura amaboko zamura amaboko tuvuga cyane haleluya wari ku mugoroba wo kwatura ubwira imana ngo nubwo zaba mpaze sinzakwibagirwa nubwo nzaba mpaze mana sinzakwibagirwa nubwo ari intege nke za muntu cya gatatu yarababwiye ngo mfitanye namwe isezerano ry'umugisha isezerano ry'umugisha mfitanye nawe nico cagombye kubagira ko tubishuti dore ikibazo ca kindi nahoze mbabwira mwari kuba mwazanye aho mwandika kuko ntimubifata mu mutwe mpora mbabwira umunsi muzabona ndi mubwirize uzajya wihanganuza n'ahantu ho kwandika mpora mbibasaba urubyiruko bagenzi banjye nibo bari hano 80% guys turi mu gihe cyo kwiga ijambo ry'Imana muza mwihangana muzana kwandika nimbabwira bitatu twotujyandike niba tubwira bino ndi munsi hakazundi akatubwira ibintu bine bamukecuru basige bandika kuturusha bari bafite isezerano Imana yabahaye ry'umugisha irababwira ngo mwebwe muri ubwoko bwanjye hari umugisha w'umwihariko nzabaha mukomoka kuri Abrahamu mukomoka kuri Isaka mukomoka kuri Israheli kandi numugisha ugenda mu majene ndabyitike numugisha uba transmi muri ADN uwo mugisha murawufite kubera mufite umugisha uri transmi umugisha ndabivuga gute umugisha ugenda mu majene uwo mugisha murawufite w'umwihariko kuko mukomoka ibyo bibatere kuba inshuti namwe kuko mwebwe fitanye namwe isezerano ry'umugisha kubera iryo sezerano ryanjye namwe ko nzabaha umugisha mana ya Abrahamu mana ya Isaka mana ya Yakobo iyo sezerano ry'umugisha nzaha umugisha nzabaha umugisha ibyo cyakane ni isezerano yari afitanye nabwo ubwoko bwa Israheli ryo kubaneshereza isezerano yari afitanye nabo ryo kubabera Imana izazi barwanisha umunsi namenye ko mu batasi 12 amen yo haleluya umunsi mbishurirwa ko mu batasi 12 abatasi 10 bavuze amakuru y'ukuri umwuka yarampishuriye numva ngiye nko gusara
ese burya mu Bisiraheli bahagurukije abatasi 12 barababwira ngo nibagende baje gutati Kanani muri abo batasi harimo Kalebu na Yoshua ngo bagereyo abatasi 10 bamabazana makuru y'ukuri y'ukuri kuko ntabwo bigeze bavuga ibitari ukuri baravuze ngo abagabo ni barebare yego abagabo ni banini yego igihugu ni cyiza yego kirimo amata n'ubuki nibyo kure byari ukuri ico bakoze niki ikibi bakoze kosarimwe bakoze kuko Kalebu na Yoshua ntibigeze bavuga ngo oyaye ko murabesha we ko murabesha bigeze bahakanya ko barimo barabesha oya ntibigeze bavakanya ko barimo barabesha ariko bakoze ikosa ryo kutemera Imana muri rya sezerano ryo kubagwanirira bishira ku munzani n'abanaka niryo kosa ryonyine bakoze baravuga ngo twahoze twireba tukareba n'abanaka kandi bari bafite isezerano ry'Imana ko izabarwanirira Yoshua na Kalebu ngo bajye guhaguruka ibo ntibigere bavuga ngo twahoze twireba baravuga ngo nibi Imana ngo nibi Imana rya sezerano tuvuge cyane haleluya niba nibi Imana tugifitanye rya sezerano ko izaturwanirira si twebwe n'abanaka ni Imana n'abanaka aya ntabwo ari twe n'abanaka mistake yabayeho nimwe gusa ni comparison yabo n'abanake kandi bari bafite isezerano ry'Imana ryo kubagwanirira Yoshua na Kalebu baravuga ngo niba Imana ikiri kumwe natwe niba Imana ikiri mu ruhande rwacu niba Imana iri kuri side yacu niba Imana ikitwishimira niba Imana tugifitanye rya sezerano rivuga ngo nzabarwanirira nzabaneshereza niba iryo sezerano rikiri iryawe nanjye Imana tuyigira inshuti ya bugufi niba ugifite iryo sezerano ntukabwira Imana yawe ubunini bw'ikibazo ahubwo bwira ikibazo ubunini bw'Imana yawe iza gufasha kuko Imana si umuntu winanirwa ikibazo ahubwo iza gufasha iza nico kibazo cyo guhora tubwira Imana ubugare bw'ibibazo Imana yavuze ko izaturwanirira ninde ufite isezerano ryo kurwanirirwa n'Imana ufite isezerano ryo kwi ico nikigutere kugira Imana inshuti yawe ikure ku munzani w'ibibazo hashira Imana ikure kuri uwo munzani wabiri yaturwana nabyo hashira Imana isezerano rya kera ryavugaga isezerano rishya riza rivuga imperuka ibihe bitatu bya muntu n'Imana ninjiye mu cyo nababwiye tuganira uyu mugoroba isezerano rya kera ryentrodusaga ryavugaga isezerano rishya Imana mu butatu bwayo n'umuntu Imana ifashe mu nyumve Imana mu mikorere yayo na muntu isezerano rya kera yari Imana ubwayo yavuganaga na muntu ariko irimo irababwira Imana mwana kuva mu itangiriro ryavugaga Yesu umunsi Adamu na Eva bari bamaze gukora icyaha Imana ngo ibaga intama ibambika uruhu nta kindi byavugaga byarimo bivuga Yesu isezerano rya kera ririmo riravuga Yesu ni Imana yadiringaga n'umuntu Imana data kavugana n'umuntu ariko iremereye ababwira ngo haruzokomoka mu rubyaro rwa Dawidi wa mwana w'intama wabazwe umunsi wa Pasika byarimo bivuga Yesu Imana
Imana irimo iravugana n'umuntu ariko ikamubwira ngo Yesu ikamubwira Imana mwana ngo buce habaho kuzura ku isezerano rya kera ryuzura mu isezerano risha isezerano risha ngo ryuzure haza wa wundi isezerano rya kera ryavugaga ari we Yesu Yesu arababwira ngo naje kuzuza bya bindi isezerano rya kera ryavugaga uwisezerano rya kera ryavugaga dore nguyu ni njewe ariko nawe arababwira ngo Imana mwana sinzabana namwe noneho nzabasigira Imana ya gatatu nzabasigira mwuka wera siyo byumvikanye nange sinzabana namwe oya ntabwo nzabasiga nk'imfubyi dore isezerano ryaravugaga isezerano rya kera ryavugaga njyewe none dore ndi kumwe namwe ariko sinzagumana namwe keneye kubasigira imana ya gatatu ubutatu bw'imana nzaboherereza mwuka wera igihe cy'imana na muntu isezerano rya kera igihe cy'umwana na muntu isezerano risha igihe cy'umwuka wera na muntu ni iki gihe turimo cyitwa igihe cy'imperuka Mani ibahe umugisha Mani ibahe umugisha tuzamure amaboko turebe ko turi kumwe tuzamure cyane tuvuge haleluya Yoweri arahanura arababwira ngo dore nzasuku igihe cy'imperuka nzasuku umwuka wanjye ku bantu ntabwo imperuka yatangiye ari uko korona ibaye abantu ejo bundi barajuguma ngo imperuka yabaye imperuka yatangiye umunsi umwuka wera manukira ku bantu isezerano ryo muri Yoweri ryuzuye rivuga ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu niwe munsi imperuka yari itangiye niryo sezerano ry'imperuka era ya gatatu imana na mwuka wera tugiye kurebera hamwe rero umurimo wa mwuka wera mu buzima bwa muntu kuko imana ntikivugana natwe n'umwana ntakivugana natwe turi mu gihe camwe turi mu gihe camwuka wera none nakahe kazi kamwuka wera mu buzima bwanjye tugira ikibazo cyo kubaho tuzatwita abantu ngo ni abanyamwuka abandi nabike iyo turimo turavuga ngo ba representa wa ni mwe abanyamwuka abandi dusigaye turi aba iyo tutabaye abanyamwuka tuba tubaye abaki nasomye bibiliya imbwira abantu babiri imana itazayishimira abantu babiri imana itazayishimira banditse muri bibiliya umuntu wa mbere yanditse mu gitabo cy'abaroma ibicumi 8:8 haravuga ngo erega burya uri mu butware bwa kamere niwe munyamubiri uri mu butware bwa kamere ngo ntashobora kunezeza imana burya c'est impossible iyo tutabaye abanyamwuka tuba abanyamubiri tuba ba kamere kandi nta gihe na kimwe umuntu wa kamere abasha kunezeza imana umuntu wa kabiri n'utizera mu gitabo cy'abaheburayo ibice 11:6 haravuga ngo ntibikunda ntabwo bishoboka ko umuntu utizera ngo atabasha kunezeza imana impamvu utizera atazanezeza imana nuko kwizera ariyo maboko asingira iby'Imana kwizera niyo maboko azasingira iby'Imana kwizera niryo faranga twatugura ibitangaza mu isoko ry'ibitangaza ifaranga uzu utanga bakaguha igitangaza ryitwa kwizera a Kristo kwizera niryo faranga kwizera niyo maboko iyo tutarimo kwakira iby'Imana Imana izibabara ikababazwa nuko tutarimo kwakira ibyayo kamaro ka mwuka wera mu buzima bw'umukristo twovuga ame twovuga haleluya twongere kandi haleluya mwuka wera mu gitabo cya Yesaya muri Yesaya ibice 11:2
Uhere ku murongo wa kabiri mu gitabo cya Yesaya ibice 11 bijya bivuga imyuka irindwi igeze umwuka umwe. Mu gitabo cya Yesaya 11 murongo wa kabiri havuga ndabyita iki? Ndabyita box, nimbyita fire, nimbyita iki mubasha kumva? Reka mbyite inyito tubyumva twese. Mwuka wera, mwuka wera ni fire, ni box ibamo utu udufoda turindwi. Mwuka wera agizwe n'imyuka irindwi. Ariko sinyivuga none. Icyo tuvuga ngo mwuka wera ni box muri twita mwuka wera habamo imyuka irindwi igize umwuka. Kandi iyo myuka yose ko ari irindwi igira fonction zitandukanye. Iyo myuka yose ko ari irindwi buri mwuka wese Bibiri itangira ivuga ngo umwuka w'Uwiteka, umwuka w'ubwenge, umwuka w'imbaraga, umwuka wo guhishurirwa, umwuka wo kubaha Uwiteka. Imyuka yose uko ingana, umwuka Samson yagiraga utandukanye n'umwuka Mose yagiraga. Kandi bose bari bafite umwuka fonction zitandukanye. Pawulo yandikira aba Efeso arababwira ngo Imana ibaha umwuka w'ubwenge n'uwo guhishurirwa. Umva kandi z'umwuka, Imana ibaha umwuka w'ubwenge ibahe n'umwuka wo guhishurirwa. Yarimo ababwira ari ya makategori y'umwuka kubera iki yabasabiye imyuka yombi. Kubera iki yarimo ababwira ngo Imana ibaha umwuka w'ubwenge, hari icyo umwuka w'ubwenge uzukora, hari icyo umwuka wo guhishurirwa uzukora. Ntiyigeze abasabira umwuka nk'uwa Samusoni, umwuka w'imbaraga. Yarababwiye ngo Imana ibahe umwuka w'ubwenge n'uwo guhishurirwa. Nzabigaruka. Iyo mwuka wera ageze mu muntu ajya akora iki? Ibyo tugiye kurebera hamwe. Ndavuga ibintu bigera muri bitandatu umwanya n'utukundira. Mwuka wera mu muntu icya mbere aza akora, azayera imbuto. Iyo mwuka wera ageze mu muntu ikizakubwira ko mwuka wera yageze muri wowe ntabwo ari oya. Ikimenyetso cy'umwuka wera mu muntu niyo atangiye kwera imbuto z'uwo mwuka. Nakunda kuvuga iki? Kama ni kuimba na shetani anaimba, kama ni kuomba na shetani anaomba, kama ni kufunga yeye hale ngwiwe ntazarya. Niba ari gufunga ngo Satani we ntazarya. Agira amafunga akomeye. Shetani hale, kama ni kuimba niwe konditere mukuru kuko iwe azaririmbira arindwi icyarimwe. Ariko Satani agira ikintu kimwe gikomeye atazakora. Satani ntabasha kwera imbuto z'umwuka. Haba no guhanura, Satani azahanura. Yesu yabanye n'abigishwa be ajya gutandukana nabo arababwira ngo mugihe cy'imperuka, mugihe cy'imperuka hazaza abantu, hazaza abantu mugihe cy'imperuka. Kandi icyo gihe abantu abo bantu bazaba barimo barakora ibitangaza, bazaba barimo bagira gute bakora ibitangaza, bazaza basengera abarwayi, umurwayi bamubwira ngo kira mu izina rya Yesu, umurwayi yamakira. Bama bamubwira n'ubuhanuzi bamubwira ngo ejo uzobutwaye imodokari bizakugendera gutya nuku nuku, wamubona bya bintu. Bama bazana umuntu waho ugenda wanyagaye, abo bantu bama bamubwira ngo kira mu izina rya Yesu, ukuguru kwama kugororoka. Yesu arababwira ngo ariko abo bantu ntabwo azaba ari abanjye. Abigishwa basa naho bacanganyikiwe, arababwira abigishwa babwira Yesu, master koma ni gute watubwira ngo bazaba bavuga mu izina ryawe kandi bazaba bakora ibitangaza mu izina ryawe, none abo bantu sabawe koma. Yesu yababwiye gute? Ikizabamenyesha ko ari abacu, ikizababwira ko abacu n'abatari abacu ni imbuto bera. Kuririmba, gusenga, guhagurutsa ibimuga, kwerekwa. Niki? Hanyuma ngo umunsi w'imperuka nabo bazaza imbere y'Imana
ngo bayibwire ngo twagaza dukora ibitangaza mu izina ryawe Yesu ntazabahakanira ngo babwire ngo yeta bitangaza mwakoze oya siko bibiri ivuga Yesu ntazabahakanira azababwira ngo yego mwarabikoze twakije abarwayi yego mwarabakije mu izina ryanje eh twagaza duhanura yego mwarahanuye mu izina ryanje but sinigeze mbamenya uzi impamvu ntigeze mbamenya nuko mutigeze mwera imbuto z'ubwa hari nyigisho nigeze kujya nigisha sinibuka hashize imyaka ndimo nigisha ikintu kivuga ngo demo wa beta ibyiza biruta ibindi kugira impano ni byiza ariko kwera imbuto ni byiza cyane demo wa beta ibyiza biruta ibindi kugira impano ni byiza kugira impano ni byiza ariko kwera imbuto ni byo byiza cyane Yesu ngo agere ku giti ageze ku giti ngo yarashonje ngo arangize igitari kure ngo aravuga ngo reka nirukange njye kuri kiriya giti njye kureba ko mbasha kukibona imbuto ndebe ko kuri iki giti nabona imbuto narimo nsoma bibiliya ndatekereza ngo Yesu yerenganyije igiti kuko bibiliya iravuga ngo ntabwo hari mu gihe cyacu cyo kwera imbuto none wewe Yesu purukwa wagiye gushaka igiti kugishaka imbuto mu gihe kitari cyo kwera imbuto ikintu kimwe gikomeye byanyigishije nuko Yesu aza dushaka imbuto mu gihe kitari cyo kwera imbuto muri kondisiyo zisa naho tutokwera mu imbuto tubona hano twese ubu turi muri kondisiyo ziri favorable k'umuntu yokwera imbuto uwo bo kubiturushe mama juru bago kubisurusha inkiko kwa muhindura hano kubera turi mu hano hano turi muri kondisiyo zo kwera imbuto nta kibazo hano turi hahandi tuzamura baboko tuvuge cyane haleluya birasa naho hano turi muri kondisiyo zitwemerera nta kibazo naha kubita naha it's okay ariko icyo gihe nta mbuto Yesu azaza kudushakaho azaza kuzidushakaho muri kondisiyo y'igihe kitari cyo kwera mu imbuto hahandi hahandi havuga ngo koraho maze nkwereke abahagaze ku ruhande rwawe ngo arebe imbuto wera cyagihe mu muvyigano wa KBS cyagihe mu isoko byakomeye cyagihe basa naho barimo barakurenganya ese uyu muntu yokora imbuto yo kwihangana reka muje ku ruhande ndebe nibwo Yesu aba ari ku ruhande rwawe ikiza kikubwira rero ko mwuka wera ari muri wowe hari umugabo yavuze neza ngo Imana izi gutuza hamwe n'abantu badakunditse kugira ngo bakunde ngo irebe ko wokwera imbuto y'urukundo ntabwo Imana izi gutuza hamwe n'abakunditse yishaka kukugerageza ngo irebe ko wera imbuto y'urukundo izi gutuza n'abantu batagukunda nabo ubwabo basa naho badakunditse hanyuma turebe ko uyu muntu ashobora kwera imbuto y'urukundo ntabwo Imana izi gutuza aba bahungu bafite feva barakunditse Frank kangorane afite ariko Imana ikamisha kugutuza hamwe na wa wundi utarabona seka kubereke umwereke ko wamwerera imbuto y'urukundo abantu bakavuga ngo uriya muntu nakunditse mureke mbabwire ikintu nashuriwe mu gitondo nabyuke muri devotion umwuka arambwira ngo isi ntikeneye kumva ibyo tuyibwira isi ikeneye kureba ibyo twabaye byo ntabwo isi yiteguye kumva ibyo tuyibwira isi yiteguye kureba ibyo twabaye byo abisi ntibiteguye kumva amagambo tuvuga abisi biteguye kureba icyo twabaye cyo mwuka wera amaze kugera muri wowe yakoze iki iyo ageze mu muntu aza yera imbuto ikindi twuzuye kitadufashije kwera imbuto ni umwuka w'icuya n'icokere ibindi twabaye byo bijya bituma turuka ariko ntitwere imbuto si umwuka wera kuko umwuka wera mu muntu aza yera imbuto kamaro ka mwuka wera iyo ageze mu muntu ica kabiri azatanga impano mwuka wera mu muntu azatanga impano kandi akamaro k'impano haleluya we
Hallelujah, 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 hallelujah. Akamaro k'impano, impano Imana izihereza umuntu wese, si inyungu yawe. Imana ntiratanga impano y'umuntu kubw'inyungu ye. Impano Imana izitanga ni ukugira ngo ibere abandi inyungu. Ndabisubiramo. Tama niratanga impano, tama nirahereza umuntu impano kubw'inyungu ye. Iyo twuzuye umwuka wera tugira impano, duhabwa impano n'uwo mwuka. Kandi izo mpano duhabwa nizo kugira ngo bigirire abandi inyungu. Pana twebwe. Impano ufite ukoresha kubw'inyungu zawe ni zawe, ni impano zawe. Impano z'Imana, Imana izitanga for the interest kubw'inyungu z'abandi. Niko kamaro k'impano mwuka wera tanga. Icya gatatu. Ndimo kwihuta. Icya gatatu. Atugira abagabo bo guhamya ibya Yesu. Mu gitabo kizakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa munani. Bibiliya iravuga ngo kandi muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, uwo mwuka nabamanukira azabahindura abagabo. Ntabwo muzakomeza kuba muri abana, azabahindura abagabo bo guhamya ibya Yesu. Mwuka wera naza kuri mwe azabahindura. Mwuka wera naza kuri wowe uri umugore uzaba umugabo. Hari igihe kizagishika, igihe rimwe na rimwe bibaye ngombwa ukagenda nkajya mu cyaro, ukagenda ukareba abaturage bamwe batishoboye, ukababwira ngo muzane tugende tuje kwa mudugudu icyiciro cy'ubudehe mbishyurire mitiweli nimara mbabwiriza ubutumwa. Noneho ubu ngubu hari abadutse hano muri basore muri twebwe, hari abadutse ngo ko bararwanira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Narababwiye ngo niba muhari nimuze nzoje kuberekaho aho, mureke kuza kurwana n'ibyo abandi barimo baravuga ino, muze muje kugeza ubutumwa aho bukenewe. Niba mwaruzuye mwuka wera wabagize abagabo, nimuba abagabo wo guhamya, mureke kuba abagabo w'impaka. Apana ntabwo umwuka wera tuzatumwuzura ngo duhindure kuba abagabo b'impaka. Oya, uyu ni wawe bivuze neza, uyu yabivuze. Oya, zaduhindura abagabo bo guhana, kuko ntitugira umunzani w'ukuri n'ikinyoma. Muri atribisiyo zitatu zitangwa n'Imana, Imana niyo mujaji. Umwuka ni uwo kwemeza abantu. Umuntu agira atribisiyo yo gukunda. Atribisiyo zitatu. Iya Mana, iya Mwuka, n'iya muntu. Imana niyo mucamanza, umwuka niwo uza wemeza abantu, umuntu agira atribisiyo yo gukunda abantu. Iyo watandukiriye wowe ugahinduka umucamanza, uba wishize mu mwanya w'Imana. Nubona umuntu ukaratangira guca imanza ngo uyu yabigenje gutya, ngo uyu yabivuze gutya, akiha intebe yo kuba umujaji, uzamenye ko yafashe umwanya w'Imana, yabaye ikigirwamana. Kuko Bibiliya ntitwemerera kuba abajaji, ni atribisiyo y'Imana. Iyo watangiye kujajinga, iyo ni atribisiyo y'Imana, niwe umucamanza wenyine. Habwira nimuze ba papa, nimuze tugende. Ari yenje kigeze kugera biba ngombwa ko nambara ikanzu y'abasilamu n'isapu. Nitwaza korowani, mfite korowani hano. Muzoze tugende. Murahari? Hano. Kanzu. Sapu. Zunguruko. Korowani. Tugende tuje kubabwira ubutumwa. Niba wumva utayari. Mwuka wera w'Imana iyo ageze muri twebwe ajya duhindura abagabo bo guhamya ibya Yesu. Pana, ibindi byose ni kinyoma kino. Bongo, kinyoma nta mwuka. Umwuka wera aza duhindura abagabo bo guhamya ibya Yesu. Agakiza kaza kera imbuto, kandi imbuto kaza kera nuko kaza kabyara kandi gakiza. Cya gatatu, cya kane. Mwuka wera iyo ageze mu muntu, niwe uzana presence y'Imana mu muntu. Iyo ushaka kubaho, kubana n'Imana muri twe, ni mwuka wera.
Dawidi amaze gukora icyaha arasambana abwira Imana ngo ntumvureho presence yawe umwuka wawe ntave kuri nje. Dawidi asenga isengesho muri Zaburi ya 51 abwira Imana ibintu bikomeye arayibwira ngo ntumvureho umwuka wawe we. Ntiwemere ko umwuka wawe wera mvaho kuko umwuka wera wawe namvaho presence y'Imana izabivuye ku buzima bwanjye. Ndacakeneye presence y'Imana ku buzima bwanjye. Ariko ikijya kigumisha presence y'Imana muri nje ni mwuka wera. Iyo ufite mwuka wera nibwo Imana igenda muri wowe. Mwuka wera niyo Mana muri twe. Presence y'Imana muri wowe ni mwuka wera. Mirota yarangi. Icya gatanu. Mwuka wera niwe uzatwigisha Imana. Ngiye kubabwira ikintu gikomeye. Mwuka wera niwe uzatwigisha Imana. Imana igireka kuba mayobera iyo umuntu afite mwuka wera. Naho ubundi iyo udafite mwuka wera Imana ni amayobera. Ndabisubira. Ntimuzamwumva mvuga ngo ni amayobera matagatifu. Ni amayobera iyo nta mwuka wera. Imana ireka kuba amayobera gusa iyo umuntu afite umwuka wera. Ibindi byose twobamo muri iki gihe ntituzobyumva by'Imana ntibyumvikana kugeza umunsi mwuka wera yageze muri wowe kuko niwe uza wigisha Imana. Naho ubundi iyo umuntu adafite mwuka wera je Imana ni amayobera. Imana ntiwoyishyira mu bwenge ngo ubyumve. Gigabyte zawe ni ntoya ntizokumva. Wogira ngo ubisettingemo mu bwenge ntibyumvikana. Ufite gigabyte ntoya. Ariko iyo umwuka wera ageze mu muntu niwe uza ubasha kukwigisha Imana. Imana ikareka kuba amayobera iyo ufite mwuka wera. Tumureke twigize iyo mwuka wera. Cya gatandatu Abaroma 18 umurongo wa 26. Ndasohoje Bibiliya iravuga ngo ntabwo tuzi uko dusenga. Iki cyarantangaje. Ntabwo tuzi uko dusenga ariko ngo mwuka wera ngo niwe our intercessor niwe mwinginzi wacu. Iyo gatora hagurutse gusenga mwuka wera niwe wenyine. Ah wewe ntuzi kusenga ariko mwuka wera niwe wakumavi. Mwuka wera abakumavi akamubwira ngo papa kuri yarimo aravuga gutya wabyumvishije niwe mwinginzi ahora twingingira. Gatora aravuze bene aravuze uko niko avuze ngibi byo yashakaga gusobanura dore icyo yashakaga kukubwira. Udafite mwuka wera nta mwinginzi agira ariko iyo dufite mwuka wera ni uhora tunihira ni uhora twingingira imbere kuko Bibiliya ivuga ngo ntabwo tuzi uko dukwiriye gusenga ariko mwuka wera ajya asobanura. Cya karindwi Abaefeso igice cya mbere umurongo wa 14 ingwate twasigiwe ku bugingo buhoraho. Mwuka wera niyo ngwate. Niyo ngwate mwumve igikomeye naratangaye umunsi tuzogera mu bwami. Haleluya. Ese turacyari kumwe twazamura amaboko tuzamura ibiganza tuvuge haleluya twongere haleluya. Ngwate ku bugingo buhoraho. Ngwate ku bugingo buhoraho. Ngo nitugera mu ijuru Imana tugeze mu ijuru kwa Data. Tugeze mu ijuru. Umunsi tuzogera mu ijuru. Imana izotubaza ingwate. Mwumve ikintu gikomeye. Tuzogera mu ijuru. Imana ikubwire ngo mpereze ingwate nagusigiye kugira ngo nguhereze ubugingo buhoraho. Iyo ngwate Imana izatubaza ni mwuka wera. Tuzoyibwira ngo wa minsi wadusize mu isi. Ya minsi twasigiye mu isi. Twari twabaga mu isi. Twari dufite ingwate. None iyo ngwate tugiye kuyigusubiza nawe uduhereze ubugingo buhoraho. Dore mwuka wera twagiraga none nawe uduhereze ubugingo buhoraho. Utagira mwuka wera ni iki tuzotanga imbere y'Imana? Abategereje ubugingo buhoraho n'ababungabunga ingwate bahawe barimo baravuga ngo wa ngwate we reka ngufate neza mwuka wera umujyanama mwuka wera ngendana nawe reka ngerageze kubungabunga kangerageze kwitonda. Mwuka wera nasigiwe kugira ngo umunsi nzagera mu ijuru niyo ngwate nasigiwe ku bugingo. Iyi niyo ngwate twasigiwe. Abakristo niyo ngwate. Abakristo
dufite ingwate twasigiwe. Iyo ngwate ni mwuka wera. Utamufite. Utekereze ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe. Urebe niba hari ikindi kintu ubona ushobora kwitura Imana. Usibye kuba waje gusanuka vuba. Hagati simabine bihora biguhimbaza. Nicyo cyonyine twakora Imana ikanezerwa. Nibyo Imana ikunda. Mani himbazwe. Bera dukwiriye ko tuvuga. Uri mwiza. Imbabazi zawe ni nziza. N'imigambi yawe ni myiza kuri twe. Waranesheje Satani umunyagu utware bose ukwiricu bayi roni kuzo
tuimane uri mwiza imbabazi zawe ni nziza mwami mani baho umugisha n'imigambi yawe baranesheje munyaga ubutware bwose ukwiriye naho akwiriye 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 ta fela riberi desi mwijuru barahimbaza Mana nziza yebe Mana nziza aravuze ngo Ibyo uvuka cyo seni nziza kuko bivuga urukundo Ibyo ukora cyo seni kukubikora nurukundo nisanze mu rukundo rwawe wambereye urukiro Simeshi cyane arabikuriye umwami w'abantu
Imana ihimbazwe. Hallelujah. Abafite amashimwe mu mitima tuzamura ibiganza. Imana ihimbazwe yakoze imirimo n'ibitangaza. Imana yatugiriye neza. Dufite impamvu yo kwiramya. Dufite impamvu yo kuvuga gukomera kwayo. Dufite impamvu yo kuvuga imbabazi zayo. Yes. Uhimbazwe, uhimbazwe gitare. Shimwe mwami, shimwe mwami. Shimwe mwami, shimwe mwami. Uhimbazwe, uhimbazwe gitare. Shimwe mwami, shimwe mwami. Uhimbazwe, uhimbazwe gitare. Shimwe mwami, shimwe ushimwe mwami, uhimbazwe. Ushimwe mwami. Ha ha ha. Yes. Uramagize. Uramagize. Uranyuzuje. Uranyuzuje. Ushimwe mwami. Ushimwe mwami. Sima, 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 Sima,
kwa mama kwa mama za yo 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 wandemeye amahoro yeye shishimo Muva kandi kavukana niyo ndirimbo Kabongo Jesus Ve Ushi mwe mwami wanje Ome nyeruzima gushima imana mu mitima Musa yararirimbye aravuga ngo uriya gacishema Dominicine vango vango wanje utazatinde na gato nasere kugimbo gaje ngo mushimire burundu Ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye uko nibisigaye byose azabikora amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazahuriye kumukorera icyakora Tukarifata nini sanswe Nime na ime tukubako Dariri kuye na kubaho Nyamara hurga harimana Isumba kios nikora Nitu witeka nirigalo Ashine
nje kuzini nari nateguye undi aravuga ngo ifeza ni zahabu byose ni byawe iby'igiciro byose ni byawe ibyo dutunze twabihawe nawe none Yesu nakwituriki fashinaga Simesu wa mwami wa bami. Abantu titugishima imana. Titugishima imana. Titugifata umwanya wo gushima imana. Jawe. Aha. Shime ni Jawe. Hallelujah. Shime ni Jawe. Tuzamura ibiganza yemye. Nasomye ijambo mukanye ngiye kuzano. Imvura yariguye. Uretse gato kugambiza. Gato. Ngomba nararabye. Iyo nizera ko nzarebera kugira neza kw'Imana mwisi yababaho. Uwiteka yankoreye ibikomeye ndishima niyo mpamvu mora n'ibyishimo n'umunezero niyo mpamvu mora niteka indya muri we uwo mwami wanjye nzamunamba ni ukura kuzamba kicananya n'ibikoma ngoma ni uhindura ibikomeye akabigira ibyoroshye ni utembeje imigezi mu butayu Umwami wanjye nzamuna Uwiteka Uwiteka ni mwiza pe Uwiteka Uwiteka yangiriye neza Naje Nature mu mba Izamu kufata inote nziza Nari mbonye abantu batangiye kubyina Je sinzi kuzina ibino bya Kinyarwanda. Sarantani. Hirya y'umukunga ndakindi. None tugerageze umuntu ushoboye kuzina abivyina. Nutabizi usobaganya ari kuzina. Siko bimeze. Usobaganya ari kuzina tuvuga ngo witeka ni mwiza yangire neza. Nitumara tuje mu zindi ndirimbo tuze gutanga umwanya gira. Ababishoboye bavine abandi bakoma maze ai yes uwiteka yankore ibikomeye ndishima niyo mpamvu mora n'ibyishimo n'umunezero niyo mpamvu mora nideke njya muri uwo mwami wanje nzamunamba uwiteka yankore ibikomeye ndishima niyo mpamvu mora n'ibyishimo n'umunezero niyo mpamvu mora nideke njya muri uwo mwami wanje nzamunamba uwiteka uwiteka ni mwiza
turanezerewe dukomere imana amashi menshi cyane hari abantu bakunda izo ritime yes mani himaswe ushimye kutatugize umuhigo w'abanzi bacu ushimye kutatugize umuhigo w'abanzi bacu w'abanzi bacu nibavugiriza imundu kunesha w'abanzi bacu nibavugiriza imundu kunesha ushimye kutatugize umuhigo w'abanzi bacu ushimye kutatugize umuhigo w'abanzi bacu wabanzi bacu nibavugiriza imundu wabanzi bacu ushimye we ushimye we wabanzi bacu wabanzi bacu wabanzi bacu wabanzi bacu ushimye we umuhigo ushimye we tafela wabanzi bacu ntibavugiriza imundu wabanzi bacu ngutuye himbazwe aha sinabona amaga moresha we man himbazwe ngutuye we i aha ngutuye indiri uya aywe himbazwe tugutuye indirimbo ma gutuye indirimbo wa gutuye indirimbo wa uyakire iku gutuye indirimbo wa
turasubiramo irindirimo inguziki ondoka ikiziki toweka aminiye atao ona ahalizi na tu isi nibiza Ashimye izina rya Yesu. Muzi ibintu Satani aba yakoze imitego Satani aba yateze kugira ngo ahige ubuzima bwacu. Muzi imihigo Satani aba yashyizeho imitego kugira ngo akunda tubone. Ariko Imana ya Isirayeli ikatugirira neza. Abantu tuzatubireba tukabica ku ruhande tukazenguruka nkacyagihe cy'abana b'Isirayeli babonye aho inyanja icikamo babonye yandiki umuriro barya ibyo kurya byo mu ijuru ariko baraga barinda kibara haleluya biragatsindwa kwibagirwa singaje minota 15 fata iyo ngiyo nyine fata ya minota twahiririmbe ubushize turime tumara dusirimbe tutanga umwanya bana sifiwe abisiraheli ngo umwana yazaga avuka none narabyumvishe bwa mbere banza kugira ngo ni nyine ni commentaire ziraho nyine umwana akavuga umwaka umwe imyaka ibiri urukweto bamuguriye ngo kwahakura n'urukweto rugakura uko akura ni pantari gakura uko akura ni shati gakura ta soko bagiraga rya mahuzu cangwa imyenda ta soko ry'ibiryo bagiraga gute bagiraga ngo ariko baranga bagira gute barindake umvi inkuru y'urugendo indirimbo nkundama amagambo abiri iri jambo rivuga ngo urugendo imana yatangije ikabari nayirura ngiza urugendo imana yatangije ni nayigira gute irurangiza ngakunda irindi jambo rivuga ngo abimitima yinangiye barimukiye mu butayu aho niri ukuye Yoshua na Kalebu abagabo imana yishimiraga curanga papa curanga tudatwara umwanya Oh,
aha babonye barya ibyo kurya zo mwije ariko baranga bari inanga babonye winyanja ishika babonye yankingi umuriro barya ibyo kurya zo mwije abantu baranga bari inangire mana wagendanye natwe mana wage wagendanye natwe imyaka yose mu butayu ntituzibagi ibyo wakoze mana wagendanye natwe mana wage wagendanye natwe imyaka yose mu butayu ntituzibagi nyemerera mana we genda mubutayu nyemerera mana we Squazavam Kigandi Banang Manawage Zinakas Mubuta Ituziva. Remember, we never saw a good to Manava Munzuiman. Sishakuyama Gomboni Vitotsara Materani Kerakanda Ambassa Kugin. Nukubera iki Imana yakoze ku buzima bwanjye sinshobora kubikinisha sinshobora kwibagirwa ntibibaho ubu noneho haje akazi rimwe tuza tukajemo na kabiri na gatatu na kane ka repetition na gatanu kwa gatandatu mu makwe ku cumweru materani izindi aferi zisigaye Imana ikazimenya kandi zizimenya zizimenya tubayeho neza kandi cyane Imana yagendanye natwe mu butayu reka mbereke mpereza umupira ntihagire umuntu wese nafata kandi afite hafi yiwe dukora amahamba kugira ngo dusoze nimukore akantu kuri hafi Uwiteka dukoreye ibikomeye natwe turishimye tubihamiriza abandi batarabibona tubabwire ko hari aho turimo kugana tubabwire ko hari aho tugiye tugende papa tugende hindukira ureba uhagaze nimusi isubira nga giputa emaruve mu rugabagabo wikerereswa n'abanyegiputa hindukira gutabara kwereka ibikomeye
none turi kwibwira ngo itwemerere igendane natwe mu butandaje mukomange nzakikura musabe icyo mushaka cyose ndakibaha turasubira tuvuge ngo unyemerere mana ngendane nawe mu butayu butagira amazi ubutayu butabarimo akazi ubutayu rurimo ibibazo n'uburwayi ubutayu iyi si wagize ngo ari cyiza babonya winyanjiki babonye yangingi umuriro barya ibyo kurya bivuye mu ijuru ariko baranga yemewe babonye winyanja icikamo kabiri babonye yangingi umuriro barya manu Haleluya dushimira Imana ko Imana dukuye mu butayu. Semen haleluya. Nimba kuburimo ntuzapfiramo. Ariko nurangara uzapfa. Nimba burimo tuzopfiramo. Ariko nurangara ubutayu uzobura amazi ugira umwoma ufiremo kase. Haleluya! Ubutayu twabubayemo igihe kirekire hari ababaye mu butayu bwo gukora abana imyaka icumi ariko Imana ndashima Imana ku muvandimwe ni umuvandimwe wa mama Bishop yitwa Eme nanjye ni umuvandimwe wawe ndashima Imana ko Imana yamuhaye umwana mu butayu imyaka icumi nabonye na muzara wanje yitwa Munezero ari hariya nawe Imana yamuhaye umwana mu butayu bw'imyaka icumi muze munezero kintu yakoraga yavaga hano saa sita na pasiteri kado za nijoro akajya kuraranya akanyarira ariko Imana mu butayu Imana duke mu butayu nazerere muri Kigali demiri duze njyewe na nzabakeza na nyene dufite ishati imwe n'ipantaro dusirimba gusa mu butayu tungana gute ubundi kibongi nari urushingi dusirimba utagize uyu muntu azaba umuntu muzima azubaka urugo ariko ubutayu Imana gutukwemo kase. Haleluya! Nimushimwe witeka yuko ari mwiza. Kuko imbabazi ze. Nawe rero burimo nurangara uzaguhitana. Ariko uzabuvamo kase. Dutanga rero nka zirindwi. Asigaye. Dusema nka rimwe gusa. Ngamba uzamura amaboko. Muyahetse kabisa. Haleluya! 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 Yeah.
ati umuhanga Yesu arakora Ibyo ushaka we ushaka Fiyo munyanja yaragwiye Inyoni zararorotse mukirere Amafiyo munyanja yaragwiriye Wibaza ko miko Bigatuma Oh,
zabiye zari bikomeye warabinduye mana we yo zabiye zari bikomeye warabinduye mana we hallelujah Ginan Tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa yo Pamoja wa Kristo tulijenge kanisa yo Tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa Tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa Amina wa tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa Ai tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa Tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa Tuwe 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 pamoja tujenge kanisa Kana wewe Tu es pamoja wa Kristo,
tuzamure Yesu biganza. Sema hallelujah. Muri iyi myaka ndi mu kinyejana cyo kugarura imyaka namaze ndasirimba. Niyumvishe ejo bundi kongera gusirimbira Imana. Kubera ko namenye ko indirimbo z'Imana n'igisirimba cy'Imana habamo uburyohe bwa bundi buza buzana isukari mu nzu, bukakuzanira ifu y'akawunga bukayitereka mu nzu iyo wasirimbiye Imana ubikuye ku mutima. Namenye neza ko ibi ngibi kubikora nta bujyajya kubikora bivuye ku mutima. Wavuga ngo n'imbaraga z'abasore kwanza iyi gisirimba je kitarika nza numva nta mbaraga mfite. Kubu ngubu ntikirika tikirika kubera ko nakibuze mu maguru, nza ncumva mu mubiri no mu mutima kubera ko niyo mpano yanje. Ngira singira nk'iya Franke cyangwa nk'iya ba Konfi aba Yesu yabahaye ikorasi. Twebwe Yesu yaduhaye kumenya umukunga wayo kunogereza. Sema haleluya. Uyu mumama afite ngo gutanga haleluya. Musabwa ari he? Ngwino wegere nzungu. Musabwa ari mwegerane hariya muze gukaburanya nararangiza kano noneho ukore wa mukunga wa kera akanyuma. Haleluya. Nanze gusaba umwanya cyagira imbere kuko narinzi ko ari umwanya wa Naziri n'ujya wundi bufite kuko nanjye ndi umunaziri. Ndashima Imana cyane muri iyi minsi nanjye ndikumenya agaciro k'amateraniro. Haleluya. Tutela deba. Icya mbere ndashima Imana kuko yampaye guterana ku wa gatatu. Kuva bafungura agatatu nateraniraga onorayini nta wundi munsi n'umwe nigeze nsibaga onorayini. Ariko ndashima Imana kuko nanjye nateranye live. Imana ishimwe. Nubona akanya rero Bibiliya iravuga ngo dore bugiye kwira ngo aho umuntu atabasha gukora. Rero nimba ubonye akanya gato yakangana gutya ujye ugabyaza umusaruro. Ntuza mu materaniro ujye ukoresha imbaraga zawe zisanzwe z'umubiri, ukoresha iz'umwuka Imana yaguhaye kugira ngo ubyaze umusaruro amateraniro uteranye. Haleluya! Haleluya! Reka dutere haleluya zo gushima Imana kuko yampaye umwana. Haleluya! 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 Hallelujah! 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 Dima! Pipa! Ah! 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 Thank you.
reka tubakomera amashaba na ziri imana bahumugisha